kubana namwe mazina yanjye ni ndayishimiye Daniel ko turi n'abarokore turagendera wenda kuba mwirondoro dukunze gutanga nange ndi umugabo nubatse mfite umudamu umwe n'abana batanu ndi umukirisitu ndakijijwe nsengera RDPR I Remera ariko nkaba mfite n'akazi nkora mu busanzwe ncuruza ubwenge na serivisi ubwenge Imana yampaye ubwenge nize nicaye ku ntebe y'ishuri imyaka yose namaze nicayeho mbibyaza umusaruro bimwe nkabishyira mu kazi nkora ka buri munsi ibindi nkabishyira mu gutanga za serivisi no mu biganiro nk'ibi ngibi abantu bahuriramo bakungurana ibitekerezo rero uyu munsi Lama e topic ivuga kuri business plan conception. Uvuga ngo gutegura kizi mu Kinyarwanda turishakira Kinyarwanda business plan conception. Uvuga gutegura umushinga wawe ugiye kirekire. Ikaka ka kabiri Deuteronomy 15 umurongo wa 11. Some cyane kugira ngo twese twumve. Reka dusubiremo tegeko ka kabiri igice cya 15 umurongo wa 11 kuko ari ntabwo abakene bazashira mu gihugu nicyo gitumye ngutegeka nti ntuzabure kuramurira iminwe mwene wanyu w'umukene w'umworo uri mu gihugu cyawe rero ntabwo wahereza umukene nawe uri umukene ahubwo wowe wamaze kwikura hehe mu bukene ni wowe ushobora kurambura akaboko ukagira uwo ufasha n'uwo uteza imbere rero amahugurwa dutanga cyangwa se uku kwishyira hamwe kwacu ni ibintu biba bigamije kugira gute kudukura hehe mu bukene ubukene buratandukanye bitewe n'urwego umuntu ariho kandi hari urwego ugeraho noneho na bwa bukene bwawe bukarushaho kugukenesha mu bitekerezo kuruta yewe n'uko waba ukennye ku mubiri cyangwa se ku bifatika biri materiyeli rero ubukene bwa mbere tugomba kurwanya ni ubukene bwa hehe bwo mu bitekerezo iyo wamaze kurwanya ubukene bwo mu bitekerezo ukiha intego ugatangira kwiyumvamo icyizere cy'uko nawe hari icyo wageraho ubwo ngubwo watangiye umurongo mwiza wo kuzahuka no kuzamuka wivana mu bukene icya kabiri hari aho bibiri tubwira ariko hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ari bo bazabona Imana ubwo bukene bibiri tubwira ntabwo ari ubukene bw'ibifatika ni ubukene bwo gukena ariko ushaka Imana ugahora wumva yuko ufite ya nyota yo gushaka Imana mu byo ukora byose bitandukanye n'uko ushobora kuba uri umukire ku rwego rw'ibifatika ariko mu mutima ukagira inyota n'ubukene bwo gukunda Imana ibyo bintu tugomba kureba uburyo dutandukanya imvugo y'Imana cyangwa se imvugo ya Bibiliya n'imvugo y'abantu icya kabiri biragoye ko umukire yakwinjira hehe ni ubwami bw'Imana kuruta kwigamiya yajya mu ishuri ry'ubushinge uwo mukire bavuga ntabwo ari wa mukire ufite izi modoka tuba ziparitse hariya ahubwo ni wa mukire wa wundi utubaha Imana agahora yumva yuko ibyo yagezeho byose ari ukuboko kwe kwabikoze twebwe rero turabahugurira kugira ngo ibyo mugeraho byose mujye muhora mwumva yuko ari ukuboko kw'iteka kwabikoze bitume duhesha Imana yacu icyubahiro kandi dukomeza no kuyiramya no kwishimira n'izi concepts tw'ibiganiro gusa nasigaye tugaruke ku byacu bya buri munsi icya mbere umuntu agomba kuba afite mission entreprise cyangwa se company igiye gutangira igomba kuba ifite mission ni watu wabona ni statement igaragaza ibyo wifuza kugeraho n'agaciro kabyo na plan cyangwa se n'umugambi w'ikigo cyawe cyangwa se w'ubucuruzi bwawe cyangwa se wa serivisi yawe ako gaciro icyo kintu wiyumvamo wumva kiri muri wowe niyo misiyo yawe noneho ikindi nababwira ni uko urugero ni uko iyo misiyo igomba kuba ariyo itwara ibitekerezo byawe kandi igomba gutuma umererwa neza kurusha uko wari umeze uyu munsi mission murayifite ninde watubwira mission ya ikimeno cyacu Maranatha abanyamuryango ufite mission y'ikigo cyanyu yitwa gute cyane iyo ni slogan niko batubwiye
abari mission na mission mufite ni ihe rero statement igaragaza ibyo mwifuza agaciro na bla ya ikimina cyane yo mu gihe kirambi kugira ngo kizabashe kubaho igihe kirekire ni zihe values ni zihe goals ni zihe aims mufite bigomba kuba biri muri statement bigomba kuba byanditse ahantu ufashe igitabo cya plan strategique ukarambura cyane ubonamo ni mission ni vision ni strategy ni goals ni objectives ni tactics muzakoresha kugira ngo ubugereho none mission yanyu murayizi mugomba kuyisubiramo mukayifata mu mutwe abanyamuryango bose bakayifata mu mutwe kuko ni mudashobora kumenya neza mission yanyu muzakoje bita mission drift muzicyo abumva icyo ngereza to drift mission drift nkuvuga ngo ushobora kuza uzi yuko utazi mission y'ikimina maranata cyangwa se y'ikimina waturutsemo kubera yuko bakubwiye ngo ngwino tubere umunyamuryango ukaza ariko utazi mission ikigamijwe ni iki iyo utazi ikigenderewe n'ikigamijwe byanze bikunze ejo uzakora ibyo bishakiye muri mission yanyu mugomba kongera mukayidefinisa neza icya kabiri ni ukugira vision cyangwa se iyerekwa cyangwa se indoto muri iryo yerekwa ni uburyo mugomba gufata ibitekerezo byanyu mukabikorera interuro ngufi paragraphe imwe igaragaza icyo mwifuza ko gihinduka interuro ngufiya igaragaza icyo mwifuza ko gihinduka mu gihe runaka tuzarebera hamwe imibare n'uburyo bakora analyse n'uburyo bakora suivi na evaluation y'ibijyana n'imbitso cyangwa se inguzanyo n'ubwizigame no kugarura amafaranga watanze hanyuma ikindi navuga nuko mugomba kumufite goals ni ukuvuga ngo ni high level statement of what the plan will achieve high level statement ntabwo ari ukuvuga ngo muri make nka bullet nk'utudomo akadomo ka mbere turashaka kugera kuri iki akadomo ka kabiri turashaka kugera kuri iki akadomo ka gatatu turashaka kugera kuri iki turaza kubigeraho tubereka uburyo bikorwa tubaha n'ibitekerezo hanyuma ikindi kubigeraho ntabwo bihagije gusa ahubwo mugomba kuba mufite tactique ni ukuvuga ngo ni a course of action that channels effort towards objectives tactique naho imbaraga zanyu zinyura ni umuyobora imbaraga zanyu zinyuramo kugira ngo za effort mufite zizabafashe kugera ku byo mwiyemeje aribyo bita goals cyangwa se objectives so izi tactique rero zigomba kuba zihari nizitahaba byanze bikunze igihe kizagera abantu bananirwe hanyuma objectives ni outcome ya project improving ni ukuvuga ngo iyo mumaze kubwira mission hano mfiteho ingero zifatika z'uburyo ushobora gutegura mission vision strategy goals tactic na objectives murashaka kwiha imyaka 5 mushaka kwiha imyaka 10 mushaka kwiha 20 30 40 ngiye gutangira ubucuruzi bwanjye nubwo igihe kingana gute nzabukora umwaka umwe nzabukora imyaka 2 cyangwa se ndabwihebeye ngiye kubukoraho ubuzima bwanjye bwose ngiye gusaba akazi ku mukoresha runaka aragwa kontra y'umwaka umwe cyangwa imyaka 2 cyangwa imyaka 3 uzabifatamo gute muri iyo myaka so ukaba hano twavuze ngo bagiye gushiraho ubushobozi bwo gukreya no guproteja ubuzima none mu ndoto cyangwa se muri vision ni ukuvuga ngo tugiye kuba leading provider nitwe tugiye kuba leading provider n'ukuvuga ngo nitwe tugiye gutanga services za mbere kurusha abandi basanzwe babikoramo kugira ngo bigende bite kugira ngo bidufashe kugira kuri target zacu muri rya soko ry'umurimo kuko ntabwo uzasanga aho ugiye gukorera ari wowe wenyine hari abandi basanzwe babikora nitugira muri environment scanning tuzareba ko ugomba no kwiga aba competitors bawe umuyobozi yatubwiye ngo twebwe dutanga inguzanyo ku giciro cyo hasi munsi ya banki ariko ushobora gusanga hari itegeko rikubwira yuko utagomba kujya muri iyi minimum cyangwa kuri iyi maximum ushobora gusanga iryo tegeko utaryitondeye wenda muratanga inguzanyo ziri hasi ejo bakaza bakavuga ati muhagarike ibyo bikorwa kuko bitubahirije amategeko kubera iki competitors bawe iyo babonye ubarusha imbaraga n'umwete kandi ubakuraho abakiriya icyo bakora ni iki bagutsindisha itegeko
ugasanga abantu kugira ngo bajye muri banki gufata miliyoni zirindwi baraza muri Maranatha mu kazi baha bitabagoye kohereza SMS mpuye n'akabazo ndi icyangugu mbonye imari ivuye muri Congo kandi yabuze uyigura mwayanyohereje kuri mobile money cyangwa se mu bundi buryo nkagira madamu akicara ati approved bagatabwira ati jya kuri konte cyangwa Western Union bakayagura imari kabiraje ukayicuruza mezi atandatu nk'uko batubwiye ukayasubiza hajya ushobora gusanga competitors bawe muri iyo domaine nabo bashobora kubikora ariko icyo ubarushije ni ya taux d'intérêt washyize hasi na facilité watanze ibyo rero nibyo mukora muri environment scan mukabyanaliza mukisitiwa mukavuga muti ni iki tugiye gukora twe tugiye kuba the leading creator of wealth management services in our major target market within the next 5 years urabyumvise hanyuma birangiye mugomba gushyira strategy ingamba ni gute defend our current customer base to reduce champ and increase repeat business ahangana no ingamba nizihe tuzagabanya tuzadefanda tuzita kubakira dusenge dufite tubasigasire niturangiza tugabanye ibisabwa ibibagendaho tugabanye za taux d'intérêt tugabanye igihe tugabanye imvune bagira baza kwishyura bategatagisha byose tubigabanye niturangiza twikwizinga twongere repeat business ukuvuga ngo loan cycles ibyo bita loan cycle mu mwaka umuntu afate inguzanyo y'amezi atatu nayigarura afate indi y'amezi atatu nayigarura mu mwaka usanga afashe inguzanyo enye kandi inguzanyo ya mbere yayigaruye neza iya kabiri iza yisumbuyeho iya gatatu ikaza yisumbuyeho iya kane ikaza yisumbuyeho ugakora repeat recycling y'aya maloni ibyo mukavuga muti twebwe niyo ntego twihaye nizo strategy tuzakoresha kugira ngo tubigereho iyo nta strategy mufite umwana aza akayasaba mu gitondo mukayamuha undi akayasaba nimugoroba mukayamuha undi atereko se bariya bantu ushyikirika nanjye nyafata nawe bakayaguha ukagenda ukayakubita hariya ukayamamaza amezi abiri ukajya kuri amezi 500 ukajya ku ikofi kugira ngo nyine ubone ko ufite akantu ugatangira kakubitamo icya cumi hariya ituro ukayishyira hariya inyubako ukayishyira hariya ahandi ukajya uyareba kuri konte ukuvuga umuntu w'umugabo hanyuma igihe cyo kwishyura kihagera ugasanga ni gute ugiye kujya gushaka aho uzashora hanyuma wa udushinzwe inguzanyo akabara kugezeho ati dushaka amafaranga kandi yavuze ngo azakugira gute azakumerera nabi akakumerera nabi da si ibyo ko twe dufite ibyo bita Christ-centeredness delinquency management delinquency muzi icyo ari cyo to be delinquent muraza kubyumva mu cyigisho gikurikiraho cya mwarimu Gatera delinquency ni umuntu wambura banki banki iyo yabonye wazana bankrupt ariko umuntu wafashe ideni akagenda aba delinquent mu gifaransa ni umudelinquent icyo bizana delinquency oya delinquent inzererezi umuntu uri aho nyine wagiye amafaranga akayapfusha ubusa akaba umudelinquent noneho twe dufite noneho icyo bita delinquency Christ-centeredness delinquency management uburyo ushobora kujya kuganiriza ya nzererezi wa muntu wakwambuye ufite Christ au centre Yesu ari hagati ku buryo utamukomeretsa kandi ukayamukuramo kuko tunabwiye mission yacu ni 5 W's tugomba kubwiriza abantu ubutumwa bwiza ni nkubwiriza ubutumwa bwiza ejo nkaza nkakwishyuza nkukuramo amarinete nkumufata mu mashati nzaba nishe ubutumwa bwabo nibwo sinakubwije niyo mpamvu dufite iyo policy ya delinquency Christ-centeredness delinquency management umuntu akayafata yagiye mu cyacumi akubise mu ituro ukwezi kwa kabiri atanze inyubako kwa gatatu igihe cyo kuyagarura kirageze yajya kuri agasanga ni makeya ubwo icyo bita portfolio at risk amafaranga duheraniye akaba agiye kuri risk noneho twayashyira muri rusange mu mafaranga yose dufite mu nguzanyo tugasanga turenze gatanu ku ijana ariko iyo birenze gatanu muba mwavuye mu murongo uri standard mpuzamahanga icyo gihe credit zanyu ziba ziri kuri risk kiba gikenewe ni iki ya komite bigomba kongera icyicaro igashyiraho ingamba ikagikora na rize ikagikora adekuyema hakaba nawe ihakanira byanze bikunze nubwo baba bari abanyamuryango bitewe n'uko babona ibyo bita cash flow uburyo amafaranga yabo yinjira n'uburyo asohoka bitaza kugura kujya mu bitanga inguzanyo environmental scanning ni hahandi ukora amayitide yose ashoboka ukamenya yuko burya ahantu ugiye gukorera business wafashe miliyoni zirindwi z'ikimi n'amaranata mu mutwe wawe uryamye ukarota ubona wahungutse byarangiye ariko ntabwo ugize uko tubita environmental scanning gusikana ahantu utuye ugiye gukorera business cyane cya kabiri mukore ikindi demarche isoko mugiye gukoreramo mu byige icya mbere burya cyiza ni ugukora ibyo ukunda
Environmental scanning. Harimo no kumenya impano ufite. Kumenya impano ufite ukayibyaza umusaruro. Noneho wamara kuyimenya ugakora icyo bita analyse, turaza kubigiraho mukanya. Kandi izo analyse cyangwa si uko gusikana, uko gufotora, kureba kure, ko kugira iyerekwa, ko gufata mesiyo, gufata ingamba, bigomba kuba bikorwa mu buryo bubiri. Imbere mu kigo cyangwa se muri Maranatha cyangwa se muri bya bigo mwaturutsemo respectively, no hanze yacyo. Hari amahirwe uhabwa n'ahani seta. Ndabeshya. Mwibuke ko turimo turakora ibintu mu buryo bubiri. Inshingano mfite ni uko abayobozi b'ikimina bagomba kuva hano bashobora kwicara bagakora ingamba z'ibijyana n'icyerekezo cy'ikimina cyabo. Ibyo bintu bigomba kuba ibintu byubakitse mu buryo muri tekinike, bigomba kumurikirwa abantu bose barebwa n'izo nzego mu ndimi zose z'ubutegetsi zikoreshwa mu Rwanda. Hanyuma iyo twageze ku gice cyo kubaka umuntu ku giti cye, icyo ari nacyo kizamo guhamya, akenshi icyo kirakoreshwa mu buryo bw'Ikinyarwanda. Kandi nababwiye ngo naho utumva uze kubaza, kandi ikindi turaza kugira umwanya wa lunch cyangwa se wo gusangira, uwo mwanya uze kwegera wa wundi washoboye kuvuga ubwo atari kuri cya cyiciro, hari akantu ntumvishe wamfasha ukansobanurira. Biragusaba kumenya ngo ni iki nibitseho, ni iki mfite mu ntoki zanjye, ni iki mfite mu bwenge bwanjye, ni iki mfite mu bitekerezo byanjye cyabasha gushyirwa mu bikorwa. Ikindi nabakangurira ntanyibagirwa ni uko kujyana n'imisoro, ndabakangurira gutangira business cyangwa se ibikorwa by'ubucuruzi mufunguje mu kigo cya RDB mufite ibyangombwa. Umunsi wa mbere ugatangira ufite ibyangombwa. Iyo ufite ibyangombwa, ipatanti uyisorerwa mu gihe cy'imyaka ibiri. Ariko iyo utangije mu gitondo bakaza bagasanga wibereye aho ngaho ntacyo gukora, ugomba kwishyura ipatanti mu karere ucururizamo, kandi iyo warengeje igihe bagukubira n'amande kuko uba utagiye hehe hariya mu kigo cy'ubucuruzi. Rero nabyo amategeko, imisoro, gukunda igihugu, gukunda umurimo, kugira umwete, kwiha intego, byose burya bifatanyiriza hamwe tuzanira ibyiza. Reka dukomeze dusubiza ikibazo. Nk'abantu batangiye ari babiri bakaba batatu, uyu munsi bakaba bamaze kuba 370, bakaba badafite ibya bitabo twavuze haruguru, bakaba batageze bubaka misiyo yabo ngo bifatika, bakaba badafite vision, badafite strategie, badafite goals, badafite tactique, badafite objective, aho bantu twabagiriye inama. Nama twabagira ntarirarenga, dore uko bubaka biriya bitabo byose cyangwa se biriya bitekerezo byose, babyubaka bashingiye kuri aya magambo y'ingenzi akurikira. Icyakora hari n'ayandi, ariko aya ngaya niyo nabahitiyemo muri rusange, akaba ari nayo nzira abantu banyuramo bubaka biriya bitabo. Icya mbere twavuzeho cyane ni ugufotora ifoto y'ahantu uri. Ntabwo ari aho utuye gusa n'aho uzakorera, ahubwo no gufotora ibikurimo intano, impano ufite ukayimenya, ukayimenya kuyibyaza umusaruro. Warangiza ukamenya gupima ikirere, ukiga icyo uzacuruza, tite di produit, nzacuruza iki, kwiga isoko, tite di marché, iryo soko nzakoreramo rizaba rimeze gute. Ikindi ugomba kumenya, iyo mbajije madamu muri iyi minsi biragenda gute, arambwira ati muri iyi minsi ibintu biri kugenda cyane ni ibintu byo kunywa, ni ibintu by'amaji, ni ibintu by'amafanta, ni ibintu by'amayawurute. Nama se impamvu wawize, arambwira ati nkeka ko ariko muri iyi minsi hashyushye. Wumva ko umucuruzi agomba no kumenya ubumenyi bw'ikirere, ugomba no kumenya imyenda ugenda wambaye mu gitondo, ugomba no kujya kuri televiziyo ukamenya amakuru y'uko ejo ikirere kizirirwa n'uko kizaba kimeze, kugira ngo nujya kurangura
Ejo niba hari hirwa hashyushye wowe gateka amateremusi 20 y'icyayi uzamenye yuko nta muzayanwa ariko niba uzi ko ejo hazigwa igitutumbo n'imvura ikabije cyane ugategura icyayi byanze bikuzabona abakinwa uri kubyumva ukamenya makuru avugwa hanze n'amakuru avugwa mu gihugu ni ibihe byiciro by'ubucuruzi secteur d'activité bigenda neza mu Rwanda kurusha ibindi cyangwa se ni iki gikorwa nakorera igitarama ariko nkaba ntashobora kugikora i Kigali ibyo byose iyo amaze kubitekereza hahandi umuntu arota cyangwa atekereza adasinziriye iyo byamaze kuzamo nibwo ugira ngo tugakuramo umwanzuro ukavumba ukavuga ati yewe ngiye gucuruza ibimwe mfite mukuru wanjye yagize ariko aya mafaranga ari hariya muri banki yaba muri beka yaba muri bnr baza bakorera analyse barebe frequency yigiye mu yabitsa ngiye mu yabikuza barebe minimum na maximum barebe amadepo n'amarotire nibasanga frequency yanyu mushobora kuyakenera mu mezi atandatu batangiye bayagurisha kuri ya nyungu iruti yanyu nk'uko mwavuze ko muyitanga ku nyungu nyeye ibyo ni ibintu mugomba gutekereza mukabimenya bimaze kumenya imbaraga twifitemo buri wese araza kuvuga mu mwitozo ugiye kurikiraho turakora SWOT analysis batubwiye ngo imbaraga zacu ni izi intege nke zacu ni izi ngizi hanyuma ikindi tuvuye hani wacu imbere turajya he hanze tujye kureba opportunities amahirwe ari hanze n'ayahe hanze mvuga ni hahandi twamaze kugusikana hano amahirwe afite ni uko turi gukora mu gihugu gifite amategeko sibyo ishobora kuba cyemera ko abantu bishyira hamwe bakagurizanya bakabita aya ni amahirwe hari opportunity dufite mu Rwanda tugomba kuyibyaza umusaruro hano icyo bita threat cyangwa se menace cyangwa se ibicantege dufite bituruka hanze iyi SWOT rero iyi SWOT ni uburyo bwo kwiga neza kuvuga ngo imbaraga mfite ni izihe kugira ngo nshinge kariya kabutike kanjye imbaraga mfite ni izihe hanyuma opportunities amahirwe noneho yo hanze aturuka hanze nuko kimironko iranyegereye nuko mfite inshuti nyinshi nuko narusengera narubaraga nka opportunity ariko ntabwo biraza neza nuko nshobora guhura n'abantu inshuti zanjye bakaza kunsura najya kubasengera batireka twishyure muri business kandi nkaba mfite benshi ayo ni amahirwe mfite n'ayandi noneho threats navuga ngo nuko muri karitsiye ntuyemo dufite boutique imwe ku ngo ebyiri muri kubyumva wamara kubira ukavuga ati noneho maze gukora uyu mwitozo ni iki nakora kugira ngo aha hantu masimbuke ntabyumvishe uko babibona ushobora kubibona ku giti cyawe cyangwa ukabibona nko mu rwego rw'ikimenyi iyo byarangiye rero uza kuri ya yindi wambaje ya objective si byo objective zitandukanye na goals objective ni intego goals nabyo ni intego ariko aho bitandukanira ni ukuvuga ngo objective iyo uri kuzidefinisa ni ukuvuga ngo uravuga ngo nzaba ngeze aha and so I will be we will be no agomba kuzamo ishinga akazamo n'izina cyangwa adjective fata urugero OKR ikimi n'amanota bafite objective na OKR ni ukuvuga objective and key results intego dufite n'ikizatwereka ko twageze kuri iyo ntego ni ikihe ushobora kuvuga ati kubera yuko amafaranga yacu amaze kwiyongera abasaba inguzanyo bakaba bamaze kuba benshi gukurikirana inguzanyo bikaba bitangiye kutubera ikibazo muri excel cyangwa se kuri whatsapp reka noneho twihe intego yuko mu mwaka umwe tuzaba twashyizeho sisiteme idufasha kugera inguzanyo kandi tukaba dushobora noneho gushyiraho sisiteme ifasha umuntu wese uri mu kimina kuba wenda yareba amafaranga afite muri konti atiriweza kutubaza kuri gishe iyo ni objective noneho iyo ushyiraho adjective n'izina ushobora kuvuga ngo mu gihe cy'umwaka umwe iyo wavuze ngo mu gihe cy'umwaka umwe uri kudefinisa key results resulti uzaba ufite ni uko ya sisiteme izaba ihari kandi ikora sibyo mu gihe cy'iki cy'umwaka umwe noneho warangiza ukavuga ngo KPI ni key performance indicators ni iki kizakwereka yuko ni izihe indicateur zizakwereka yuko ya objective yawe wayigezeho ni uko muri cya gihe cy'umwaka uzaba ufite sisiteme iri up and running ikora kandi ibintu byose biri ku murongo urabyumvisha ushobora kuvuga muti ni iki kindi twifuza gukora ushobora kuvuga ati turashaka yuko muri objective tuzagira ku nguzanyo wenda miliyoni 500 mu myaka itanu mukabidefinisa nk'intego objective
mwamara kuva mu myaka 5 kugera kuri miliyoni 500 none kugira ngo muzabigereho key results nuko zanguzanyo muzamwaza itanze mu myaka 5 ariko resulta ikaba ari nziza nuko uvuga ngo zikaba zaragiye zikanagaruka mwareba n'ibipimo bigaragaza uko amafaranga yasohotse nuko yinjira mugasanga ari ibipimo byanyu biri hejuru urugero twavuze ni portfolio at risk amafaranga atangwa nayishyurwa ari ku gipimo kingana gute ko mushobora no kuyatanga bikagenda ariko mwagira muri key performance indicators mu bigaragaza ya performance wa mwete bwa bushake mwagize muri myaka 5 mugasanga performance zanyu ziri hasi cyane icyo gihe rero maze kuvuga ati tuzashyiraho system tuzatanga inguzanyo zingana gutya tuzafungura ama agence wenda I Kigali Gitarama Butare na Cyangugu mu myaka 5 nibyo bita gusettinga objective na key results none uko mubikurikira mubishyira mu bikorwa biza muri za strategic planning mugashyiraho ingamba rero tuzabigiraho gute ukumva uko bikurikirana uko muzabigiraho rero bizaterwa nuko mumaze gukora analyse cyangwa se isuzuma by'iminsi yatambutse aho mwatangiriye naho mugeze kwavuga muti dukurikije aho tuvuye naho tugeze kuba mu myaka bidushobora kuba turi hariye tureka dufata ingamba zizadufasha kugira kuri biriya bintu tuyemeje hanyuma izo ngamba kugira ngo muzigereho mugomba kuba mufite abo bita stakeholders abafatanyabikorwa stakeholders ni ijambo rikoreshwa utavuze gusa wowe ubwawe muri stakeholders harimo abakiriya banyu hakabamo abamambure ukubyumva akabamo abafatanye bikorwa baba andi mabanki ho mubitsa kuko ndizera ko mutabitsi wanyu yabitsa mu mabanki naho mugomba kubakoraho analyse mukareba nihe banki yatubikira neza nihe banki itadusaba kwanza kwandika ibaruwa tugategereza iminsi 3 mu gihe dushaka miliyoni 50 za kukanya aho ufatanye bikorwa nabo mukabareba bazabafasha kugira aho mushaka kugira ikindi kicaka kubabwira nuko muri analyse hano ahangaha urabanza ukareba ngo where are we turi hehe kuri ibi bibiri uri kurebaho aho uhagaze sibyo none ibi byose kugeza kuri gatatu kugeza kuri gatandatu ubu uri kuvuga ngo ndashaka kujya he where are we going where are we turi hehe turashaka kujya hehe iyo mumaze kuvuga cyangwa gushaka kumenya aho muzagera uravuga muti tuzagera ahangaha ingamba zizadufasha kugeraho ni izi ngizi abafatanye ibikorwa bacu cyangwa se abazadufasha kugira ngo tubigereho harimo abakiriya bacu mambre kongera umubare w'abakiriya kongera umubare wa mambre kongera umugabane uyu mugabane uri ku 5000 kuzamura muri bya byiciro 5 dufite bya gold na za silver na za bese byose mukabishyiramo hanyuma mukavuga muti end user feedback noneho babandi babagenerwa bikorwa bo babibona gute nkuko nguko baduhaye agapapuro ko kuvuga ngo muduhe feedback ku mahugurwa abantu bakavuga ati murimo murakoresha icyongereza cyane icyo ntabwo ari ikintu cyo gutakaza namwe mushobora gukoresha ubwo buryo approach mwakoresha yose mukabaza muti se abahabwa inguzanyo nihe niveau de satisfaction gushima kwabo kungana gute mukareba nihehe bavuye nihehe bageze kuko ushobora gufata aho umuntu avuye ku giti cye naho ageze ukabyitirira wowe nk'umuntu umufatanya ibikorwa mu gikorwa ariko biterwa nuko wamaze kumva feedback muri feedback hano muzashyiramo ibyo bita customer care sibyo kumenya uburyo mwita ku banyamuryango kumenya uburyo mwita ku bamambre kumenya uburyo mwita ku bintu byanyu n'uburyo babanenga mu nk'abayobozi iyi ni feedback sibyo byose bikaba birimo hano mukavuga muti twegwe wenda umuco wo kunenga turawenga ariko bishingiye kunengwa bifite icyo bishaka gusobanura ntabwo izi feedback z'abantu z'aba user abitizateri mugomba kuzirengagiza hano harimo n'abakozi bandi ubwanyu hari igihe kizagira bibe ngombwa yuko mwangaje n'abakozi baba technicians batari ngombwa ngo babe abamambure kuko mwebwe mufite ibindi bikorwa mukora sibyo ni nk'ubu nkubwiye ngo va mu byo ukora byo kweza amenyo nguze ujye kwicara hariya ushobora gusanga atari ngombwa cyane ariko mwiza nyungu mubona z'abanyamuryango mushobora gufata umuntu nka Theo cyangwa n'undi mukamushyira hariya wenda muri we kuba umunyamuryango ntabwo umushimishije ariko mufite mu mukene nk'umutekinisiye nk'umukozi mukamuha akazi akabakorera akazi ibintu bikagenda neza izo feedback zose iyo umaze kuzishyira hamwe noneho mukora ibyo bita how are we getting there tuzahagera gute ahangaha naho turi twamaze kureba ibyo dufite n'ibyo dukeneye n'imbaraga n'intege nkeya tureba aho dushaka kujya mu myaka 5 cyangwa se 10 tureba ingamba tureba abafatanyabikorwa tureba
impuguro cyangwa impanuro zabo tugenera ibikorwa hanyuma tuzagera gutirera mugahita muzana no mukareba muri programme zanyu ugashyira ama departements za ressources humaines za comptabilité departements des opérations nabo mugafata feedback zabo bagakora planning kugira ngo dutange inguzanyo dukeneye wenda gukora analyse mugafata za analyse mukora za crédit za contrat departements zigakora akazi ku buryo mwubaka ikintu cya leadership ubuyobozi mugashyiraho inshingano za job description mukamenya ngo perezida w'ikimina ashinzwe iki inshingano ze ziri hehe ese yivaga mu buyobozi bwite bw'ikimina cyangwa agarukira ahangaha mugashyiraho byinshi cyane bikorerwa muri za department na planning noneho buri department bikavuga ati twebwe kugira ngo tugere kuri izi ntego biradusaba ko tugomba gukora umubare w'umuntu ushinzwe inguzanyo ku bantu runaka ndabaha urugero muri benchmarks mu bipimo mpuzamahanga umuntu umwe agomba gukora ku bakiriya 300 mu gihe bakorera amatsinda niba itsinda rifite abantu wenda 10 cyangwa 20 abantu 300 ni amatsinda 15 kuvuga ngo 15 abagomba kuyageraho mu cyumweru ni ukuvuga ngo 15 kugabanya kabiri nako kugabanya iminsi 5 ni amatsinda 3 twaba tuzi ko uyu mukozi wacu gusura amatsinda atagomba kurenza amatsinda 3 ku munsi ahangaha mukavuga muti amatsinda namara kuba 20 namara kuba 30 bizagenda bite operasiyo bakavuga ati tuzangaja umuntu mu gihe wa murongo tubona uzabugeze hariya bijya tembere byose mukabitegura namara kubitegura mugakora ibyo bita build implementation plan none mugakora uburyo bizashyirwa mu bikorwa za action plan twabonye murazifite zo nazibonye bamayeho copy mugashyira none bizashyirwa mu bikorwa gute action plan noneho y'ukuntu mubigenza muyifata mu gihe cy'umwaka umwe cyangwa se amezi 6 ntaguma mukiri mu myaka 5 ko mamwe bimaze kubona ifoto yaho mushaka kugera noneho mugashyira mu bikorwa umwaka umwe tuzaba tugeza imyaka 2 tuzaba tugeza imyaka 3 tuzaba tugeza kino nabwira nuko ibi byose kubera ko ubikureba imbere byanze bikunza kuba ku buryo bita monitoring na evaluation iyo jambo ntabwo nariko kuri ni mukenera ubufasha Andrea azabafasha rurangagabo ni ibintu bya cyane monitoring and evaluation ibintu yakoze mu mabonye y'abanyamerika arabizi cyane Andrea rurangagabo yazabafasha icyo bidufasha monitoring na evaluation nuko igihe cyose twatekereje mbere y'imyaka 5 hari igihe atari ko biba ndabeshye ubu ugomba kugira ibyo uhinduramo cyangwa se ukaba waratekereje gakeya noneho Imana ikaguha umugisha bikaba byinshi ubu ugomba noneho kuba waza ukaba wahindura noneho ukahindura ingamba mu mwaka wa 3 cyangwa wa 4 kugira ngo ya myaka 5 yawe uzaba wihaye intego ziri smart hanyuma ibyo birangiye byose ugomba kuba mufite budget yanyu izo budget ni amafaranga azagenda kuri biriya bikorwa kugira ngo bikorwe mwamaze no kureba hazava mu bafatanyabikorwa mugashyiraho budget izi budget ni ukuvuga ngo mukora budget z'uburyo butandukanye hari budget y'amadepense tuzaduhemba abakozi abanyamuryango bazaba bafata wenda agashimwe cyangwa se bita dividende umwaka urangiye uzava mu nyungu mukareba ibipimo by'inyungu bingana bizava ku mafaranga bizava ku mafaranga twatanze bizaba bingana iki kugira ngo tubashe gutanga inyungu ku banyamuryango cyangwa se mukareba mukavuga muti tuzahemba abakozi bangahe ni kingana gute amafaranga azava he ushobora gukora budget yo ya investment yo kuzagura amamodoka yo kuzagura ama computer mugakora budget byose mukabigaragaza mushingiye ku nyungu ziva muri bya bikorwa mwavuze no mu mubare w'abakiriya muzageraho kuko ntabwo nshaka ko muhita mujya gufata amadeni kugira ngo mutangire mugura amamodoka mwizeye yuko abakiriya bazakomeza kwiyongera cyangwa bari mu muryango ahubwo mugomba kubikora muri budget yanyu bihari hanyuma nayo mukabikora monitoring na evaluation kugira ngo aho muzajya mubona biri kwiyongera mwe mwashobora kubigabanya ikindi hari amadepense nayo mugomba kumenya muri za budgeting zanyu byanze bikunze hari ibigo bimwe na bimwe bifite structure cyangwa se imyubakire isaba yuko n'abanyamuryango n'aba board members inama z'ubutegetsi iyo zateranye nabo bazigenera akanozangendo cyangwa se insimburamugizi ibyo byose murabikora bikaba byanditse ku buryo ntawe uzaza gabamene nimba avuga ati amafaranga yacu arimo araribwa amafaranga atangiye kugenda tutazi uko yagiye bikaba ari ibintu byanditse niba inama yateranye perezida akaba hari board chairman akaba hari bagahabwa ibintu nyine biri ku mubare byanditse icyo kintu iyo gikozwe mu rwego hanyuma mukajya mu byo bita financial dashboard
financial dashboard ni kureba mu buryo bwa finance bw'imibare tuzaba tugeze kuri miliyoni zingahe mu myaka 5 z'amadeni ndaza kubaha ikibazo mwavuze number of loans dispersed mubare wa credit mwatanze inguzanyo mwatanze muvuga na volume ya disbursement for a period ndaza kubabaza no current cyangwa se portfolio ya current portfolio ingana gute amafaranga ari hanze mu bantu nanga uko uherege mwatangiriye kugizye mugereye babishye 1340 nizo mwatanze none se izo miliyoni zose ziracyari hanze cyangwa mwateranyije uko abantu bagiye bafata bezida na teo mwateranyije byose sibyo none muze gutaha mumenye ngo current portfolio na amafaranga ari mu bantu nanga uko ni ari hanze ari yagiye ni igiteranyo cyo niyo bigongo disbursement during a period amafaranga twadikishije none urakuramo zarambuso ayishyuwe none ubuye asigaye ari mu bantu hanze none dufate ari mu bantu hanze turebe afite ubukererwe akireye iminsi ingahe dushyire ku munsi umwe akireye iminsi 30 akireye iminsi 63 izo ni za financial indicators ni ibipimo bitwereka noneho ubuzima bw'amafaranga dufite ibyo bita financial health ubuzima bwacu ni ubuhe ni iki nkura muri ibi bintu ifoto picture mudukorere balance sheet mutwereke ifoto muti duhagaze gutya ku buryo n'ejo ubundi umuntu ashobora kuza ariko ndashaka kubagura iki kimenyetso cyangwa ndashaka kukigura mufite muhagaze angahe kamwe mwe tuhagaze aya nimuvuga ngo turiho twatanze ni 335 ngo yadusubize oya ayo babasubije harasigaye iyo mibare yose mugomba kwiyerekana ikindi ku bantu b'abayobozi icyo ndakivuga uko kiri ratios kumenya ibipimo ndanga by'inguzanyo ubundi hari ibipimo ndanga 56 amaratio 56 akoreshwa muri za microfinance mugomba kumenya profitabilite yanyu profitabilite murabyumva ndabwira none abayobozi profitabilite yanyu igeze gute mukamenya ibita OSS operation self sufficiency ni gute mushobora gufinansa amadepense yanyu mukoresheje za nyungu mwakuye mu nguzanyo OSS iyo mubishyize ku ijana mugasanga muri ijana ku ijana ugomba mufite rimwe mwamugeze aho bita muri PMO cyangwa break even cyangwa se mwamutangiye kugera ku kigero aho mutakiri mu madeni cyangwa mu gihombo mutangiye kuzamuka noneho ibindi bisigaye tuzabiganira mu bayobozi tubashya no mu bikorwa kuko mu bayobozi bo ntabwo tuzabivuga mu teori tuzabasaba imibare yabo tubakorere iyo foto tubibereke tubigishe n'uburyo bagomba kubikuramo amasomo ni imyanzuro kuko ushobora gusanga ufata umwanzuro bigoranye bitewe n'uko nta mubare ubona imbere yawe ngizi inzira z'ibanze ushobora no kongeraho ibindi muzanyuramo mujya gushinga no gushyiraho bya bitabo by'ibanze noneho amaze gushyiraho icyerekezo maze kumenya aho muvuye n'aho mushaka kujya ugahita uvuga ngo noneho reka turebe imbaraga dufite n'izihe zadufasha kugera hariya imbaraga za mbere nababwiye ngo mufite abantu bize bashobora kubakorera ibi ngibi bidakenera amafaranga aturutse hanze ushobora kuvuga muti twebwe tugiye kwishyira hamwe y'amateori twize mu ishuri tuyabyaza umusaruro umuntu ashobora kuza akavuga dufite amahirwe yuko abanyamuryango bacu rimwe na rimwe iyo baje mu nama tatwaka amafaranga ni urugero ndi gutanga ntabwo ariko bikorwa muri business sibyo ni ibintu namwe mutekereza mukabihuriza hamwe don't discount the little things wisuzugura utuntu duto niba ugiye gutanga umenye ngo uzagura shikarete nugira mu mujyi kurangura unywa amazi nugira hariya ubwo tugiye numva niyo dukomeje kunyica mu mpakaji ka nyirangarama cyangwa se utuntu twose ubwo tugiye mfite telefone yanjye mu mpe wifi hanyuma ubwo muti ndashaka kugura amakompiyuta byose ugenda ugurugurugura noneho twatudepanse ntuzashyira hamwe amadepanse yawe uzasanga amadepanse yawe agenda yiyongera so mu gutangira rero uzagerageze kwizihira ku mukanda uyu ugenda usohora amafaranga akenewe mu gihe cyayo uko ugenda uzamuka akaba ari kugenda wongera amafaranga bitewe n'uko inyungu uri kugenda uyibona ikindi shakisha ukuntu wakongera amafaranga likwide ayubona uya maximize your liquidity ni ukuvuga ngo iki ni ikintu cy'ingenzi hano ngo ni the biggest factor for individual niba ngiye gutangira business nkaba nta mafaranga mfite gerageza uyashake uzayakura hehe rero ni hantu uzajya muri Maranatha wabwite ngiye nkeneye inguzanyo bakubwira ibisabwa umushinga wawe wize gutya na gutya
hari ibyo ugomba kumenya ukeneye angahe uvuge ngo likidite ndayibonye amafaranga ndayabonye ubwo maze kuyabona noneho ndayakoresha gute uburyo bwo kuyakoresha icya mbere ni ukuyakoresha icyo wayasabiye naho nivuga ati ndayabonye ukagira ibyago ukagira buri umwana yarwaye kandi nta modoka ufite ugomba gutega taxi voiture cyangwa ukageza mu rugo umugore agahita afatwa n'inda ugomba kumujyana kwa muganga ugahita ukubitamo ibihumbi 50 cyangwa 100 akabisiga hariya byanze bikunze hari kiba kigabanuka hari imbaraga ziba zikuvuyemo koresha uko ushoboye ushaka ukuntu uzigarura vuba na bwangu turi kugendana uvanga aho amafaranga ava ugomba kuwamenya ikindi ndaza kubibaha mu nyandiko mfite hano ndaza kubaha amahirwe 10 cyangwa se 12 dukura mu bigo by'imari ziciriritse ndabibaha muraza kubitwara sibyo ni ukuvuga ngo yemerera abantu guhindura ubuzima dufasha kubona inguzanyo zihuse gutyo ndaza kubibaha umuntu ushaka gukora umushinga ku giti cye akaba afite ikibazo cy'amafaranga hariya liquidity arebe uburyo ki yakwiyambaza ibigo by'imari ishinitse ariko cyane cyane turabohereza abanyamuryango muri iki kimina cyane kugira ngo bibyaze umusaruro kandi babyeze umusaruro amahirwe bafite kuba ari abamamba ziriya mpamvu nazo ndazibaha hanyuma icya kane ni ukureba uburyo ufandinga uburyo wenvestisa uburyo ushora imari sibyo niba mfashe miliyoni 5 ukavuga ngiye Dubai kuzana n'inkweto ugatega indege y'ibihumbi 800 kugenda no kugaruka bwa miliyoni nkamara ibindi 200 wenda muri hoteli hasigara miliyoni enye zizaza zibyare na ya indi imwe isigaye zimpa inyungu ziteze imbere ibikorwa byanjye zingaburire zinyambike zishyura umuriro zishyura amazi ziyishyure reba aho ushora imari sibyo reba aho ushora imari ureba aho uri kuyashyira ese hari iyereka ufite nababwiye ngo amahirwe meza wagira mu bucuruzi ni ugushyira amafaranga mu kintu wumva kigusunika niyo uhombye uravuga ati uhombye urabyimenyera sibyo ariko wagiye muri cya kintu wumva kigusunika naho nuyafata ukagira amahirwe make yo kutayashyira tayashora aho wagomba kuyashora uzahura n'ibibazo bikomeye cyane iki cyo nakita ntabwo nyita get online ntabwo mfite kujya ku murongo wenda wa internet ntabwo ni wenda nakita nka marketing kumenyekanisha ibyo ukora uyu mugabo ashobora kuva aha ngaha agurishije naziseguyeza amenyo ko nta korogati nk'ibyo cyangwa se kubera yashoboye kujya ku murongo kumenyekanisha ibyo ukora hari uwatanze ubugira aravuga ati ahantu ndi hafi y'ishuri curuza amakaye n'amakaramu agomba kwinjira hariya akazajyaho umunsi umwe agasaba umuyobozi w'ikigo akamusaba yuko yagenda nabizana bakanamwishyura wenda ku kwezi kumwe cyangwa no mu mezi atatu amafaranga ya minerivare yamaze kuboneka kumenyekanisha ibyo ukora kujya ku murongo nabyo ni kimwe mu bintu ugomba kumenya ikindi abantu bikorera ku giti cyabo bakwiye kwitaho kandi nababwiye ngo abacuruza ibirayi bari byaboze cyangwa se bigiye gupfa ngiye wanyu nabwiye ngo mbijya ibigiye ku expiringa mu kimwe mu kimwe stock ibiri hariya za kwakeri za kizose bigatuma amadepense yongera iwanjye ariko nshaka kugira ngo ndamire ibisigaye bigiye gupfa noneho ikindi turakora amasaha menshi kuko umuntu aba yikorera ntiyikontorora yisinyira sheke aba ashaka kuyimaximiza amanywa nijoro nabwiye umucuruzi twakoranye wamfataga mu gitondo saa 11 akantana saa 5 nijoro mara umwaka narwaye stress kugivugwa namucitse ndigendera imyaka 2 ndamucika ndigendera ngira amahirwe yo kubona akazi nabibabwiye muri ADPR ndakomeza ariko kwita ku buzima bwawe consider your health ita ku buzima bwawe uyu mugabo nta kintu ndi kubabwira aho ndi waretse inzoga n'itabi n'abagore ngo baramwiba ngo iyo yanyweye agasinda ngo akagira hana yanga kwitaho yagize crise bamwohereza mu Bushinwa ngo ajye kwivuza ageze ati baba we tudori mari afite lopo medical ajya kurangura araza ageze hano atajya muri koma ajya mu Bufaransa yaragarutse ahise apfa kandi ajya gupfa yari afite miliyari ebyiri kuri konti yanze no kuzisinyira ngo bazitange aravuga ati narayaruhiye none agiye kuribwa n'abatayaruhiye nanjye ntayo mbahaye ubu ni urubanza nirwo kuzajya kugaragaza so mwite ku buzima bwanyu damu wanjye amaze gutakaza ibiro 5 mu mezi 3 kubera iki saa 11 bari maso
kugira ngo atanguranwe na babandi bajya ku ishuri na babandi barihira abana tuzino twose n'utundazi badukure hari iwacu mu mezi atatu amaze gutakaza ibyo bitatu so nawe uko ari kwiga kwikorera agomba kwita kuri iyi ngingo muri kubyumva ariko mu gutangira kubera ko ari ikintu ukunze ufitemo umuhamagaro ufitemo ubushake ufitemo igishoro ugomba kwishyura na zanguzanyo z'abandi ugomba kumenya aho ushora amafaranga ugomba kubishyiramo umwete ariko ari kugenda uvuga ati mu minsi ibiri itatu ine mu kwezi kumwe mu mwaka ibiri itatu hazageza igihe muri za goli zizanye zigenda ibidwe nzageza igihe nanjye nangaje umukozi umwe cyangwa babiri bajye bamfasha nubwo byari bitunguka cyane ushobora kuvuga ati nibifata kibanza nibituma abana banjye bataburara ntuharanire inyungu nyinshi cyane ariko ukajya ugira rotation wita no ku buzima bwawe kuko nutaruhuka uzamera nk'uriya noneho ikindi cya karindwi kuba afite ibikorwa bishobora kwangirika bishobora guteza ibibazo nka za gaze nk'indi mishinga amamodoka ukora taxi voiture mwite kuri assurance si byo mubishyire mu bwishingizi nawe ubwanyu mwishyire mu bwishingizi murabizi ko ikibazo cy'abantu bikorera ku giti cyabo ntabwo bafite ubwishingizi nk'ubwo twe dukorera ibigo tuba dufite si byo nta nubwo bazigama muri caisse sociale ariko birashoboka yuko ushobora kuvuga ati ngiye gukora kugira ngo nanjye nshobore kwizigamira no kwishakira ubwishingizi ubu benshi barakoresha mituweli biracyoroshye ariko hari aho ushobora kugera na wenda ukeneye n'ubundi bwishingizi harimo no kwiteganyiriza mu zabukuru burya mwari muzi ko umuntu yemerewe kwiteganyiriza ku giti cye nubwo yaba yikorera ku giti cye muri caisse sociale biremewe abashoboye kujya kuri uriya rwego ntaho waba utaniye n'ababandi bumva ngo bakorera mu mabonero cyangwa mu bigo bya leta bafite ubushobozi bwo kuvurwa no kwihira rero nta kindi tuvunikira ni ukugira ngo ubuzima bwacu tubeho neza si byo kuko hari imyaka tugeraho muri imyaka tugezeho ya 40-40 uba utangiye kureba ibizaza mu myaka 80 ukagira ubuzima hariya hanyuma ikindi uteganyirize nabivugiye hamwe uteganyirize igihe niba ari ubucuruzi buva hano bukajya icyangugu bukajya igoma bukajya ibukavu wirirwa wirukanka tangira umenye ko uko imyaka igenda ikura hagiye kizagira bikunanira utangire uteganyirize nimara gukura nimara gusaza ese ubucuruzi bwanjye cyangwa ibikorwa byanjye ni ibyanjye gusa cyangwa n'umugore wanjye n'umwana wanjye bashobora kuzabikomerezaho ugeze abandi gusaza utangire uteganyirize icyo gihe hanyuma ushyireho amabwiriza y'umushinga wawe cyangwa se wowe ubwawe ibi ntabwo bisaba kuba byanditse nawe wihe za ntego twababwiye si byo wihe icyerekezo wihe intego ufata ingamba y'uburyo ugiye kubyinjiramo numara kubifata no kubitekereza n'uburyo uzabyinjiramo ahangaha navuga ngo ujye unakora n'ibaruramari cyangwa se n'icungamari no gutashyiraho umukozi ubizi ariko ukaba wamenye ko winjije amafaranga n'uko yasohoye ntugafate ibyemezo byinshi vuba vuba cyangwa se ntukipase muremure ahubwo urugero yavuze ngo niba ngiye gukorera ahantu uyu munsi nkaba nzi ko mfite imari nke nababwiye ngo mfite inzu nini ibintu n'ibikeye nibyo ari kuvuga hariya ngo not over committing to rent with space that may not have needed was the best business decision that we made wifata ahantu hanini wijya mu mujyi wijya tangira aho uri urebe ni hehe ibikorwa byanjye byagenda numara kuhabona uvuga uti noneho iby'ingenzi ndabona mbigezeho ugisha inama rero nujya gufata inguzanyo mu kime n'amaranata bagomba kuba bafite serivisi nabo ifasha abantu kumenya uko bashora amafaranga niyo mutayifite muzayishyire kuko nimutayishyiraho abantu bazajya baza mu byo bibitsemo gusa hanyuma nimubyemera wenda bahombe mwebwe muri wa ba jean de credit mu nshingano bafite bagomba no gutanga inama muri business plan mukora n'ibyo bita cash flow cash flow ni ukuvuga ngo ni ugukorera umukiriya formulaire y'ibibazo ukamubaza ngo winjiza angahe ku munsi byaba binababwiye ibihumbi 55 nta handi soko y'amafaranga ufite yinjira ahangaha yaba ay'umugabo wawe cyangwa iyo murumuna wawe nta handi mafaranga winjiza ku kwezi ariko ahoraho susi iragiriyeti arahari muyashyire hariya muterane mubone ngo ayinjira ku kwezi ni ayangahe noneho muvuge muti ayo usohora ni angahe umuriro wishyura angahe amazi wishyura angahe ibikorwa ni gutya byose mubiteranye noneho mufate ayo yinjiza wongemo na ada inkamu mukuremo ayo asohora n'ibindi bya ku ruhande n'icyacumi mukiremo n'amaturo n'ubwitange n'umusanzu wa korali n'ingendo na hobizi n'aho ajya kureba umupira n'ajya gufata kamwe byose mubishyiremo nibirangira murebe ayasigaye nimurangiza muvuge muti aya ngaya asigaye
noneho nituguha miliyoni eshanu uzajya twishyura ibihumbi wenda miliyoni imwe n'igice ku kwezi sibyo turi kugendana nituguha miliyoni eshanu uzajya twishyura miliyoni imwe n'igice ku kwezi kandi watubwiye yuko winjiza miliyoni icumi ugasora miliyoni zirindwi usagura miliyoni eshatu sibyo noneho miliyoni imwe n'igice ku kwezi nituyiguha yunguka ibihumbi magana atatu izabiba miliyoni imwe na magana inani nukura muzaba ibisanga asigarana miliyoni imwe na magana abiri noneho muvuge muti umuntu wacu udashobora kuzigama hejuru ya mirongo itandatu ku ijana udashobora gusagura hejuru ya mirongo itandatu ku ijana kandi yatwishyuye ako kantu mukumve neza niba udashobora gusagura mirongo itandatu ku ijana y'amafaranga usigaye nawe ukuyemo ayo washoye n'amadepansi yose kugira ngo wishyure rya deni izakuremerera sizi niba mukumvishe neza niba ayo ninjira miliyoni icumi sibyo ngasohora miliyoni zirindwi sibyo ubwo nsaguye miliyoni eshatu kandi mfite ideni ngomba kwishyuraho miliyoni imwe n'ibihumbi magana inani ubwo ninyishyura miliyoni turafata miliyoni imwe na magana inani kuri za miliyoni eshatu nibyo tugiye kugereranya tuzikuramo harasigara miliyoni imwe na magana abiri ya miliyoni imwe na magana abiri kuri za miliyoni eshatu ingana na kangahe ku ijana mirongo ine ku ijana sibyo ni ukuvuga ngo mirongo ine ku ijana aragenda ubwo ndasigaye nangahe mirongo itandatu ku ijana cyangwa ni the other way around urumva wowe urishyura mirongo itandatu ku ijana usigaye mirongo ine ku ijana ejo nugira akabazo wa wundi wagufashaga buri kwezi ntashyiremo uzaba ari kumanuka aho ni umuntu uri gukoresha ideni rya banki uburyo agomba gufata nawe icyemezo ibyo rero mukwiye kubibafashamo tuzabyiga muri management meeting turebe uburyo twajya dufasha n'abamambure bacu mu buryo bubiri bwa mbere kubakangurira kubakorera imishinga no kubereka ngo umushinga wose wabona twawufinansa muri ubu buryo ariko biragusaba kuba waratekereje neza warasikana inzandiro na mawe wararebye amahirwe byose ukareba ko wasagura mirongo itandatu ku ijana wishyuye ideni niba uri mirongo itandatu ku ijana uzajye tuguhe ideni kandi n'umushinga wawe uzaba gutera imbere icya nyuma ibi byose tuvuga ni ibintu bya hano mu mutwe sibyo kandi ushobora kuza nkaho nina babwiye watangiye acuruza amagi n'ibi byose akanatera imbere atazi n'aho biva byakunkabita ntimubyishyiremo cyane ubwo ngo nyibutse hariya ngo ko se ngo ntabyanditse ngo oya mumenye ngo icy'ingenzi ni ikiri hano icy'ingenzi ni ukurwanya bwa bukene buri hano naho ibindi byo hari n'igihe uvuga ati hombahomboka ndashobora uko mpagaze ahasigaye kugenda ureba uko ubuzima bugenda buhinduka niba waragiraga inkweto imwe ukabona siko naguze indi nkweto siko naguze ishati uzi ko zigenda mu bantu mwumva nta soni siko y'amenyo yakeye uzi ko byose nabyo ushobora kubireberaho uko ibyo bita KPI key performance indicators ibimenyetso bikereka yuko bwa bucuruzi bwawe wa mushinga wawe urimo uratera imbere ndangije mbashimira murakoze